Umva nkubwire. Umva nkubwire twumvikane. Ntacyo nakumvise. Buriya Ekorano. Ase noneho ibintu. Ushaka no kunshyira akaguru? Oya, reka nuko nari nkazamuye gutya. Icwende TV ni wowe wacu turagukunda. Abasore n'abakobwa turagukunda cyane abasaza n'abakecuru bikaba akarusho. Zeri, ni karibu, ni karibu. Ni karibu rwose nta kibazo. Murakoze. Zeri, amakuru se? Meza. Umva mwenye imari, sasa imari nakurangiye ngo ungezeho umuzigo ugezeye wanakutanzanira umuzigo ufite ikibazo kiye wewe. Ufite probleme yihe wowe? Ikibazo nakurangiye umuzigo ungezeho bitarenze cyumweru. None dufashe 2 weeks. Ubwo uragira bigende gute kweli? Ntacyo nushaka na kintu nshaka kumbwira, nta kintu nshaka kumva wowe. Ngezaho umuzigo cyangwa niba bikunaniye wowe werure umbwire. Oya nta kindi tuvugana wana. Acha na matatizo yao. Uwe ikibazo ubuni. Yewe gaye. Ntabwo mwari muherutse kuza hano. Niba wamenye yuko nari mpari. Se Esther yagiye. Babara wa mukobwa. Niwe nari nje kureba. Ya mukobwa se. Yanjye nayisize. Wamushakaga cyane se? Telefone ntabwo ari kuyitaba. Ufiteho mayinite? Oya ntabwo ari kuyitaba. Icwende TV. Icwende TV. Orakabaho turakwemera, tera imbere zamuka turagukunda. Nagiye tutaganiriye, tuganire cyane mbega dukomeze tuganire tugere nubwo tuganira nuko mbega nawe urabyumva. Kano tuganira kagahungu nako ntakaraha buriya none se ati ibyo wibyitaho. Seri buriya rero mfite amakuru mashya kandi ushobora kuba utayazi. Ntabwo nabizi. Njyewe buriya muri iyi minsi ndi gukora ama business. Okay sasa wembesile. Reka noneho reka nkwereke kuntu bigenda rero sasa. Niba bikunaniye reka na kibazo nkoresha ikarita yange ya nyuma. Hama msikore nta kundi. Masikini wewe. Otoka wewe. Urumva urwego rwo buryo iyo wagiye mu iterambere bigenda biza buhoro buhoro. None ntizo urumva atari inkuru ishimishije. Njye se yamarira inshuti yawe. Iyo nkuru uri kumbwira ngera amarira. Nukuvuga rero burya umuturanyi wawe nagura imodoka. Ntuzavuge ngo niwe uyiguriye ahubwo nawe abayikuguriye kuko uzayigendamo ushobora kuba hari inyungu zishobora kukugeraho. Umuntu nagura inzu muturanye jya wishimira ibyiza nk'ibyo. Ariko rata usibye n'ibyo ngibyo ikintu nashaka kukubwira ni uko nkeneye umukozi w'umuhanga sokereteri uzaba urumva sokereteri ni umuntu uri ku rwego rwo hejuru kandi uwo nguwo akaba ari inyangamugayo. Wagira ngo mugushakire se? Ese ubwo ngubwo kuki ujya gutera uburezi arabwibanza? Kuki wumva ukwiriye kunshakira secrétaire? Secrétaire ni umuntu ugomba kuba ari impande yanjye, ibyo nkeneye akabimpa, ibyo akeneye nkabimuha. Ni ukuvuga amadosiye yose aba agomba kumenya uburyo organisation yayo, uburyo ari ibintu biri ku murongo. Nta muntu ushobora ku Ariko hari ahantu muzi ubimenyereye. Oya, reka nkubwire, buriya ushobora kundangira umuntu ugasanga ntabwo ari umuntu w'inyangamugayo, akaba ari wa wundi uteranya abakozi n'iki. Ariko iyo buriya nabonye nta wundi muntu ushobora guhamo akazi mu ruganda rwanjye, secrétaire atari wowe. Ngo ngwiki? Hey, ibyo bintu bifate ukuri. None se wajyaga hirya hino ninjye ashaka kuvuga? Erega buriya None se nta kuntu wavuga utankoraho? Unkoraho. Oya, ni akantu nabona. Oya, kihorere, no se aricyo gatwaye. Oya, nta kibazo. Wacaga hirya hino, mbese ninjye bari kubwira. None se ubwo urumva ntakuzirikana? Buriya ariko sha ufite intoki nziza. Mayira, winyegera. None se kukwegera bigutwaye? Winyegera, sinkunda umuntu umenyera, sibyo? Wambwira ibintu byose ibyo ushaka buruburu, ariko utanyegereye. Ko ndeba uhindutse. Oya, igira hirya. Magutya se? Nawe ugabona. Nagize nabikoze. Umva nkubwire twumvikane. Ntacyo nakumvise. Buriya Ekorano. Ase noneho ibyo. Ushaka no kunshyira akaguru? Oya, reka nuko nari nkazamuye gutya bikarangira ko ndeba wabayivubira. None se cyagiye nza ko twaganiriye neza? Oya. Noneho bigenze bite? Nkunda umuntu umenyera, iyo umbwira urambwira nkumva, gusa uranyegera unyegera. Ese ubwo ako kazi uzashobora kugakora gute? Ese akazi ni ukunyegera. Ahubwo se urakemeye? Nzabanza mbitekerezeho, reka nigendere. Umva nyine reka numva iki? Basi mpa kabizu nibura ko kwitaba gutya, menye ko turi kumwe, sibyo? Njyewe Serine nkuha akabizu Mayira kugira ngo umpe akazi se? Yes, nibyo nari ndimo mbabwira. Ubu ngubu ndimo nshaka ibizibiti bigaragaza Mayira wiwa nyawe. Yego, nkuko nari nabibabwiye rero, hari undi mugabo ukunda kuza kwa Mayira. Avuga ururimi niba ari igikongomani, niba ari iki, cyarancanze neza ntabwo ndabasha kugisobanukirwa. Yes, umva ndi kubikurikirane neza, ariko Mayira ni umuntu mugari utabasha gufata ngo wige n'ukwezi kumwe ngo umumenye pe. Biriya bintu arimo neza yarabiteguye neza, ntabwo biragoye, ariko ndizera neza ko ngomba kubikora. Yes, okay. Oya, reka ni ibintu bisanzwe. Mayira, nzabanza ibitekerezo nzakubwira. Urakomeje se uragiye? Nagiye. Mbega igihombo ari cyo jyenyine wari uri aha ngaha. Ubu arancitse, ubu se nzamukura. Nk'ubu koko. Ariko ninde muntu? Sinzi ikintu cyampamagaye mu gitondo kandi nicyo cyanteye umwaka. Ubu uyu mwaka ndawiriranwa kugeza hehe koko? Kanze ndeba niba yarenze nibura mugarure. Ugeze se mu rugo nahari? Ase ubundi wowe ndaguhamagara telefone, reba kugira ngo nze hano mu rugo udahari kuba telefone. Ase ubundi telefone yawe wayishyize. Ndagira ngo gasigaye ari gato kaba kari. Cyane nyine naje kukureba ndakubura. Dusubireyo rero naje. Oya, ntabwo nsubirayo. Mbese n'igihe wari uje kureba Na ya masafuriya amajerekani basa n'umutaka mukoresha. Akusite. Inaha baracyakora amasafuriya. Nanjye ubwo ndatunguwe. Oya we. Gusa hari umuntu ugiteka mu isafuriya yatobotse. Amasafuriya mukoresha. Ngwino ujya kunsura. Umva, ntabwo umva nkubwiye Stella, ibintu nanjye kukubwira rero, sibyo? Reka nyere natinze ndaza kuguhamagara kuri telefone. Sibyo? Ariko ubwo ngubwo ufite undi wari uje kureba utari njye. Oya ni wowe. Ni wowe ariko igihe naje nakubuze. Wowe ujye ushyiraho telefone ndaguhamagara, sibyo? Sawa. Chouchou, bye. Sawa.